Urubuga rw'abaturage n'abayobozi. Umurenge wacu rero ukaba uhana imbibi n'umurenge wa Bushoki. Ubu mwese turabatumye ibigori biri inaha. Gusa ugurishirizwa haba hazwi. Icyo gihe rero abo bafatanyabikorwa. Ati iyo twagize amahirwe Abarundi baraza bakayitwara. Imyumbati ntabwo imeze gutya. Isoko rije rigashyira ku giciro, hari abashaka igiciro cyabo. Genda ugafata ifumbire, bakakubwira ngo ni 21,000 uzishyura, ngo ni 100. Pax itangazamakuru rigamije amahoro. Hirya no hino ndeba uko umudugudu wanyu umeze, uri mudugudu wa Gasabo. No mu Bugesera ugeze mu Byagira akamaro ndetse moto. Uyu munsi ntabwo ari ku mwaka. Iryo tsinda niyo ryajya kwaka umufaranga, uyu aracyafite amakuru yayo. Ngiye kubayoborera kino kiganiro, ikiganiro gihuza abaturage n'abayobozi. Abaturage bakavuga ibyo bagezeho, bakavuga ibibazo bashobora kuba bahura nabyo, hanyuma natwe abanyamakuru tukababera umurongo utuma ibyo bagezeho, ibibazo bashobora kuba bafite, babigeza aho bigomba kugera, ibikemuka bigakemuka, babifite mu nshingano bakaba babikemura. Hanyuma rero iki kiganiro ni ikiganiro gihuza abayobozi n'abaturage nk'uko nahoze mbivuga. Ni ikiganiro cya Pax Press, ni umuryango w'abanyamakuru, ukaba ari umuryango ukora itangazamakuru ry'amahoro, kikaba ari ikiganiro nyine mutangamo ibitekerezo, mukaba mugeza ibibazo ahantu hatandukanye. Nahoze ndeba hirya no hino, ndeba uko umudugudu wanyu umeze. Muri uyu mudugudu wa Gasarabwayi turimo uyu munsi, na kagari ka Nyamugari, umurenge wa Mwiri, hanyuma nkaba nahoze ndeba ukuntu hameze. Ndabona hameze neza. Ubu hari izuba, ariko mu kanya tuhagera hari amafu, sibyo? Hari amafu, hameze neza. Ndabona mumeze neza, harakeye nk'uko namwe mukeye. Ndabona mumeze neza cyane, sibyo? Musore, ntiwaturebera umuntu utubwira uko ibintu bimeze, ubuhinzi, uko nahoze numva? Reka duhe uyu mugabo uri hano unyegereye. Meza. Bakwita nde? Mwegere hano ariko tubare. Tubwire rero wowe mu buhinzi hano uko bimeze n'ikirere twahoze tuza tureba amafu. Akavura karagwa nta kibazo, akavura karagwa nta kibazo. Ubu ngubu turi mu buhinzi. Mumaze iminsi mubona akavura. Aha, ngira ngo uyu nguyu we ngo nta kibazo gihari cy'ikirere, banza Ariko twarayize. Hano nabonye umusore usa nkaho atemeranya nawe, nibyo? Nta kibazo cy'ikirere gihari hano? Muri Nagamweko murahinga mukeza nta kibazo. Ariko Nagamweko ubundi kuki Nagamweko ni ukubera iki? Nta muntu watubwira impamvu hariya mu gishanga muhinga muhita muri Nagamweko? Ntabwo muhazi? Tubwire. Impamvu twahise na Urabanza tubwire, twibwire. Bizimana Valence. Impamvu twahise na ko twagiye guhinga aho dufite inzara. Ubwo turamutse duhinzeyo tweza ibigori, inzara irashira, tuhita umweko. Nibyo ra? Ngo niko bimeze? Niko bimeze rwose. Urabanza utwibwira, ariko uratwibwira, utubwire ko amazina. Yewe, nitwa Aureli Mukakibibi. Ntuye mu mudugudu wa Ruhoroba, ariko uhana imbibi n'uyu wa Gasarabwayi nyine. Ubwo urabona ko twishimiye abashyitsi. Noneho rero Nagamweko habaye Nagamweko koko nk'izina ryabo. Abantu bari barashonje, bariziritse imyeko, reka. Ahari ubwo no kugeza no muri kangahe abantu bari barashonje? Ni mu buhe mwaka? Mu mwaka w'2000 twari twarashize, ariko noneho bakuye amaboko mu mufuka maze tujya Nagamweko. Amaboko mwayakuye mu mufuka kuva? Turahinga, turemera umweko, turawizirika, ubundi tujya mu buhinzi. Ubwo ni kuva ryari mwakuye amaboko mu mufuka? Kuva mu mwaka w'2000 kugeza iki gihe rwose. Ubu ngubu twakuye amaboko mu mufuka, turi muri Vision 2030, turi mu iterambere ry'u Rwanda, kuko turahinga tukeza, tugasarura ibigori. Ubu noneho tugiye kujya duhinga n'umuceri, tumeze neza cyane, ntabwo. Ese ntabwo muhinga umuceri se usanzwe? Mugiye guhinga umuceri? Ubu ngubu rwose umuceri nibwo urimo kuza inaha muri Nagamwego. Mu kanya mbese muraza kumva ibyiza tugezeho, ndabibabwira no mu gihangano, ntabwo. Ariko iyo Nagamweko. Ni ikigande, ni ikinyarwanda, ni Nagamweko ni ikinyarwanda. None se uba wiziritse umweko, ubundi ukawunaga? Reka tuve mu izihe ntambara. Noneho ubundi amateka agenda avuguruzanya, kandi amateka kugira ngo uzayave muzingo uyave muzi, ni nk'uko ujya wumva ngo ni mu nzoga za rubingo. Abenshi bakunda kubivuga ukundi, ariko aha nagamwe ko n'ubundi mu 2000 nyakubahwa wari guverineri w'intara, nako icyo gihe byo yitwaga perefegitura y'Umutara, mu 2000 haravuye izuba ryari ryaratangiye nko muri 97, 98 no mu Bugesera, bigeze mu 2000 aha abantu, kuko iyi yari park, ari national park. Hakurya hano mu mudugudu wa Kigarama ugize imidugudu irindwi y'aka kagari k'Agasarabwayi kaguye, cyitwaga icyo gihe Nyawera, ariko nanone hari nagamweko no kuva na kera, kuko mu Mazinga kwa Nyirabiyoro higeze guturwa n'abantu iyi park batarayishyiraho. Nyirabiyoro. Igihe cya Nyirabiyoro ni hakurya ahangaha, dore uriya pariki. Ariko icyo nshaka kuvuga, nagamweko yitwaga nagamweko ni uko abagore bakinyururaga imyenda bakayitwara kuki ku rutugu haramutse kuzuye. Harimo umugezi witwa Rujuga ugabanya hakurya no hakuno, noneho wa mweko akawukenyurura, imyenda akayishyira ku rutugu ngo akambuka. Icyo gihe hariho n'ubworozi yitwaga Mubari, niko bimeze. Ariko nagamweko ejo bundi mu 2000 twaba tugiye kubeshya, twasanze yitwa nagamweko 95, nibwo twatangiye guturira ishyamba tugeze mu Mutara 94, kuko hatuwe vuba n'amateka yaho ntabwo ari makuru cyane. Ubundi hitwaga Nagamweko, na mbere twasanze hitwa Nagamweko n'abantu bahahingaga, ahitwa nako bahahigaga babahigi hitwaga Rukoki, ariko igishanga kikitwa Nagamweko, aricyo kigendera kimwe kikagera Gabiro, giturutse muri Kadiridimbi ya Rwinkwavu, umugezi ugabanya witwa Rujuga. Murakoze. Urumva ko muzehe Ntambara duhaye igisobanuro. Nimutubwire ibyo bigori neza, uwo musaruro mufite mushobora kuwubyaza umusaruro ku buryo ushaka tuvuge kugura imbuto ashobora kuyibona, ushaka kugura ifumbire akayibona, ushaka gutanga mitiweli akayibona. Umusaruro w'ibigori mufite aho mugurisha ku buryo bishobora rwose gutuma mukomeza kwiteza imbere? Hagira utubwira, Musonera, nta muntu uri hafi, ndabona hano hari umwe. Nitwa Zera Deodori. Njye ntabwo nkunda guhinga imbuto y'ibigori, cyane cyane nkunda guhinga imbuto y'ibirayi. Njye nahinze ibirayi kuva kuri toni 1 200, nsarura toni 15. Ubwo byagenze gute? Ukoresheje irihe banga? Toni 1? Nakoresheje ifumbire y'imborera. Ubwo ngubwo ibyo birayi byangiriye akamaro, naguzemo moto rwose, nakirije abaturage ubugari bwo twegeranye barahinze, ngira ngo n'ubu mu murima birimeza. Ubwo bugari mwegeranye, abahinzi bo muri utwo tugari, ni utugari tuye, ni utugari tuye? Kandago, akagari ka Gihinga hakurya hariya. Nta muntu uri hano wakijijwe n'uyu mugabo ngo aduhe ubuhamya? Musore. Ntabwo ndarangiza. Igihe ataraboneka, ariko ukomeza. Uri hafi uraza kutubwira rwose ubwo buhamya. Ibyo birayi nakuyemo moto, ubu ngubu nta kibazo mfite, kandi mu isi ibintu nibigera neza ndumva n'imodoka ndayigeraho. Ariko mwamuhaye amashyi, ntimwumva umuntu ugeze rwose kure. Hanyuma tubwire ubwo buhamya. Uyu mugabo atubwiye yuko rwose yatanze akazi agakiza abantu benshi, nawe urimo. Tubwire uko byagenze, tubwire amazina yawe. Yitwa Sipiriyane Kamegeri. Ubuhamya natanga, ubuhinzi koko bwari ubuhinzi buciye bugufi. Uyu muhungu icyo gihingwa cy'ibirayi yakigiyemo cyamuteje imbere, urwego agezemo rurashimishije. Ariko ku byerekeye ubuhinzi Oya, ubanza utubwire aho tubwiye ko ugiye kuduha ubuhamya wowe ku bwawe cyaguteye imbere gute? Ku bwanjye cyanteje imbere gute? Kubera ko namuhasheho imbuto amaze kuyihinga. Ndahinga, maze guhinga nsarura toni 7. Urumva ndi umwana wa We asarura toni 12, we ni 7? We ni 15, agera muri 15. Urumva rero no hirya no hino hari abandi batwunganiye, baza bamuvanaho imbuto, ndetse ubu ngubu n'imbuto iri kuva muri aka kagari ikagenda ikajya muri za Ngoma, baje kuyivana hano Gasarabwayi. Ariko wari ugiye no kutubwira ikindi kintu cy'ubuhinzi, ibigori nibyo ushaka kuvuga. Ku buhinzi, ku bigori ndabivugaho, no ku buhinzi muri rusange. Ubuhinzi muri rusange, mu 2000 twari dufite ubuhinzi buciriritse budahaza umuntu. Guhera mu 2001 hatangiye imishinga ya PETEVISIYO, tuyitangiramo kuba abatubuzi bayo. Imishinga yitwa? Umushinga wa PETEVISIYO. Ubwo ni umushinga ukora iki? Bimeze Ni gute? umushinga wunganiraga abahinzi b'iterambere ry'abaturage. Mugakora iki se? Ni amafaranga babahaga se? Icyo gihe kubera ko basanze nyakubahwa guverineri yaraduhaye iki gishanga, habayeho kugira ngo baduhe imbuto yo kwifashisha kugira ngo duhinge muri icyo gishanga. Noneho havamo abantu b'ingenzi bagomba gutubura iyo myaka y'uwo mushinga kugira ngo tuyikwirakwize mu bandi baturage. Biba ngombwa ko tutubura imbuto, abandi bakayifata. Turazamuka, igishanga kiratungana, umusaruro urazamuka. Bigeze muri 2003, 2004, habayeho uburyo bwo kwamamaza ubuhinzi. Uburyo bwo kwamamaza ubuhinzi byabayeho, noneho haza inoza umushinga wa ADRA. Umushinga wa ADRA nawo utera inkunga, wunganira umushinga wa PEDERISIYO, abaturage duhinduka abahinzi b'umwuga. Ubwo uwo mushinga wo muri 2004 wageze muri bibiri na kangahe? Twihute. Umushinga wo mu 2004 wageze muri 2007. Icyo gihe wasize abantu bateye intambwe. Nibwo habayeho kugira ngo abantu noneho bahinge ku buryo bwa kijambere, dukoresheje ifumbire, inyongeramusaruro. Ibyo byaduteje imbere ku buryo twateye intambwe cyane. Ubwo ni ukuvuga hagati ya 2007, 2015. Tubwire ubu ngubu none, ubu bihagaze gute? Kuko abo twaganiriye batubwiye yuko umusaruro uhari. Nahoze mbabaza, ese umusaruro wanyu mubona aho muwugurisha kugira ngo mukomeze mutere imbere? Umusaruro wacu ubu ngubu tubona aho tuwugurishiriza, kuko n'ikigo cya MINAGRI kiraza tukagiha umusaruro wajyana icyo kigo cyajyanaga ahandi mu bandi bahinzi. Ariko aho tugeze ubu ngubu, ubuhinzi bwacu dufite amadepo. Ibyo nakubwira, tugeze ku buhinzi bushimishije. Hano muri uyu murenge wanyu mufite amadepo angahe y'imyaka? Muri uyu murenge wacu, mu gihe cyasize twari dufite n'ibigega hano, ariko ubu ngubu dufite amakoperative abiri ahunika ya myaka. Aha nta mudamu rwose ugira icyo tubwira? Reka negere hano ndebe. Ndabona rwose hari uwashaka kugira icyo atubwira. Utubwire amazina yawe yombi. Nitwa Uzamukunda Petero Nira. Unanjye hari icyo ngiye kuvuga cy'ibigwi by'ubuhinzi bwo mu gishanga. Twaje guhinga soya, twari dufite inyota y'igikoma ku bana, tubona igikoma cya soya tutari tuzi ko bakinywa. Duhinga soya zirera. Igishanga cyacu twari twarakise abacyahanzara, kubera ko twaragihinze dufite inzara nyinshi. Tugihinga soya, tugihinga amadegede, turya ku mbuto, twari twaragitatse ko ari abacyahanzara. Ni irindi zina se rya Nagamweko? Oya, mbese ni umuhanda ugenda tukagera Nagamweko duturutse inaha. Twagikoreyemo tukita abacyahanzara. Hanyuma ariko ndumva rwose ubuhinzi bumeze neza. Mwambwiye ko umusaruro uboneka, tubwiye igihingwa cya soya, ndetse mwarwanyije imirire mibi, abana babona igikoma. Ariko ubuhinzi bumeze neza. Reka twumve hariya hakurya. Aha hari umugabo uri kuvuga yuko igiciro cy'ibigori cyagiye gihindagurika, ngira ngo twamuha umwanya. Niyo mikoro. Natubwira amazina yiwe. Nkaba nturuka mu mudugudu wa Kabeza. Gusa ubundi twajyaga duhinga ibigori tukabigurisha muri RAB ku giciro cya 400. Nyuma yaho rero twaje kubura isoko, tukajya tubigurisha ku mafaranga 200, ariko ubu igiciro kigezweho ubu ngubu, imisaruro yacu turayigurisha ku 160. Rimwe na rimwe nabwo abantu bejeje ibigori bibi batakoresheje ifumbire, ayo mafaranga ntabwo bayabona. Babona amafaranga 120. Byagenze bite kugira ngo kigere ku mafaranga 160 kivuye kuri ayo ngayo yandi 200? Ngira ngo ntago simbizi neza, bishobora kuba ari ukubera imyaka yeze ari myinshi nkurikije imyaka yeze muri iki gice, cyangwa se wenda isoko ahantu imyaka yajyaga wenda rikaba ryarabuze. Ntekereza ko ariyo mpamvu ishobora kuba byarabayeho. Ubwo murabyifatamo mute? Gusa imyaka turayishyira muri depo hariya hepfo, hari inzu nini cyane turimo kugenda dushyiramo imyaka, ikigega mbese muri rusange. Imyaka rero turayishyiramo, igihe nikigera tuzayigurisha ku giciro tuzabona. Nibiba byanze, tuzafata amafaranga make ashoboka twikemure. Ariko ngo hari ikibazo cy'abamami. Abamamyi nabo barahari, nanjye kandi ndabikora. Kuki ubikora? Impamvu, hari igihe usanga wenda cyane cyane nk'abantu bakeneye amafaranga mbere y'igihe, noneho rero ukayabaha, imyaka bakayiguha, ukayigurisha wenda mu gihe kirekire, ariko nanone utabahenze, dore ko abenshi muvuga ko abamamyi ngo turi abajura, ariko ntabwo ari ko. Ariko Musonera, ibibazo uwo mugabo amaze kutubwira, ikibazo cy'igiciro, ikibazo cy'abamamyi, gitifu, ntiwagira icyo utubwira kuri ibi bibazo? Ibi bibazo bihagaze gute, cyane cyane ko twumva ko hari inguzanyo zihabwa abahinzi kugira ngo ibi byose ntibishobore kubaho? Bigenda gute iki kibazo cy'abamamyi, ikibazo cy'igiciro? Mpereye ku kibazo cy'igiciro, igiciro cy'ibigori ntabwo kibaho ngo kibe kimwe imyaka yose, gihinduka bitewe n'impamvu za buri mwaka wese. Bishobora kuba biterwa rero n'impamvu cyane cyane iyo mvuga uyu munsi ibigori byeze ari byinshi, hanyuma isoko naryo riboneka ritinzeho gato, ariko uyu munsi rirahari. Ariko muri rusange uyu munsi ikigori kiragura 160, biragurwa n'abitwa East African Parks, East African Exchange. Ibiciro byabo nabyo bihinduka buri munsi nk'uko babisobanurira abahinzi. Uyu munsi ni 160 ku bigori byiza, ariko bishobora no kwiyongera bitewe n'uko igiciro cyabo ku isoko mpuzamahanga cyagiye cyiyongera. Ariko icyo navuga ni uko ibigori, igituma ibiciro bihinduka cyane ni umusaruro wabonetse ari mwinshi cyangwa ari muke. Ikijyanye rero n'abamamyi, nk'uko uriya mugabo abivuze, ikibazo cyari gihari muri iyi minsi, habwa koperative ihuza abahinzi hano bose bo muri iki gishanga yitwa Duhuze Amaboko. Ubu Duhuze Amaboko iri kugenda ihinduka iva ku bigori mu gishanga ijya guhinga umuceri. Uyu munsi ntabwo iri kugura umusaruro nk'uko yawuguraga. Abo bamamyi rero baraboneramo icyuho cy'uko koperative Duhuze Amaboko itagifite imbaraga nyinshi, ahubwo hari nta mbaraga igifite kuko iri kugenda yinjira mu guhinga umuceri, bityo abo bamamyi bagacamo. Ariko ntabwo ari ibishyigikiwe, nibyo turi kugenda dukeneye. None murimo murakora iki? Kubera yuko niba abamamyi baza bishobora kubangamira abahinzi, mwebwe ni izihe ngamba, ni igiki gifatika murimo gukora kugira ngo igihari uyu munsi, iryo soko rimaze nk'icyumweru n'igice bari kwakira umusaruro, kuko rero nta soko ryari rihari ritwara wa musaruro nyirizina, nubwo abamamyi baboneragaho akanya. Cyakozwe no gushakisha amasoko kuva ku rwego rwa Minagri n'intara n'akarere. By'amahirwe rero isoko rirahari riri gutwara uwo musaruro wose. Ntekereza ko umusaruro wose uri kujya hepfo hariya. Abamamyi ubu ngubu nta gaciro bagifite muri uyu munsi kuko isoko ryarabonetse. Unakomerezeho utubwire, hari ikintu wari uvuze cy'uko ngo hari kuva ku guhinga ibigori bajya ku guhinga umuceri. Ibyo bimeze gute se? Ni igiki kiri gutuma abantu bava ku guhinga ibigori bajya guhinga umuceri? Nta nubwo ari gahunda tuvuga itangiye uyu munsi, itangijwe n'abaturage ku gitekerezo cyabo. Byagiye biterwa n'imihindagurikire y'ikirere nk'uko byagiye bivugwaho, bikagaragara yuko muri season eshatu zihingwa mu gihugu cyangwa se ku myaka, hahingwaga nka season imwe bitewe n'ikibazo cy'imvura. Biba ngombwa rero yuko inyigo zakozwe n'ababishinzwe kuva kuri Minagri, byagaragaye yuko hahinzwe umuceri kugira wuhirwe, abaturage bahinga igihe cyose badahagaze season n'imwe. Ni muri urwo rwego rero hahujwe igishanga kuva muri Rwinkwavu kugera na hano muri Mwiri, hari gutegurwa hegitari zigera ku 1100, nubwo abaturage bamaze kurenzaho nka 200 ku bushake bwabo bagana hepfo za Kageyo. Ariko icyo gishanga cyose kigiye guhingwa umuceri kugira ngo abantu babashe guhinga season zose, babashe no guhangana n'igihe. Hanyuma ikindi cyiyongeraho ni uko umuceri ugaragara kuri hegitari niwo utanga umusaruro ugaragara. Leta rero yashyizemo ubufatanye na leta n'umushinga wa RSSB, igishanga kiri gutunganywa kugira ngo abaturage bazabone umusaruro noneho bizeye, kuko amazi yo kuhira aba ahari n'imbuto n'ifumbire, kandi igishanga gitunganyije neza. Arakoze gitifu. Hano hari umuntu ushaka gukomeza kugira icyo avuga ku bamami, impamvu badacika. Impamvu rero Utubwire amazina. Nitwa Twagirimana Jean Baptiste. Rero nkaba mvuga ku kibazo cy'abamami, kuko impamvu nk'iryo soko ntabwo umuntu yakora mu gishanga imyaka ngo ayigeze hano atabonye amafaranga yo guhemba uwo mukozi, kuko ntiyayikuramo wenyine. Nimba abantu bajya bakaduha inguzanyo byashoboka, tukareka kubigurisha abamami, nibwo abamamyi bacika. Ariko nimba iryo soko ryishyuriraho ntabwo tuzongera kuyigura cyangwa abangaba ngo tujye Ariko nk'ubwo utararenga aho ngaho, nk'umuhinzi ufite ubuhinzi mu gishanga yumva nk'inguzanyo yangahe bamuha yatuma adakomeza kugurisha imyaka ye ku bamami? Byaterwa n'ubuso yahinze. Urebye ubuso abahinzi bafite mu gishanga, ushobora kutubwira uti ufite buto bungana gutya, ufite ubunini bungana gutyo. Hari Aduhe ibyo rero- urugero muri rusange. Hari ibyo dukora byitwa itsinda, sibyo? Iryo tsinda niyo ryajya kwaka amafaranga, noneho ababishinzwe bakaza gupima muri iryo tsinda si iri tsinda rikwiye guhabwa ayo mafaranga. Babibona ababishinzwe bati iri tsinda riba ririho amafaranga kugira ngo amabanki ntazabone urwuho rwo kubitwara. Ubwo rero tukavuga ati mu isoko ryabonetse ntabwo amabanki bakibonye urwuho. Ubwo nkabasaba gitifu nk'uko avuze, nimba ayo mafaranga barishyuriraho nonaha, kuko nimba abamamyi batongera kubifata babijyane babishyure, nyamara kubishyura ntibongere abamamyi kubona udufaranga dukeya kubaha. Njye nicyo mbona. Ese kuki muti murenge SACCO ngo mube mwabaka ayo mafaranga? Hari narwo harimo rubanda rugufi rutigereranya. Kwigererayo gushatse kuvuga iki? Kwigererayo ni Ari nk'umuntu w'umukecuru waba warahinze ibigori pfiriye, ariko ku murenge akahatinya nk'uko umuntu atinya ku karere. Ubwo rero nkaba nsaba imba gitifu bivuze ko bishyurira ako kanya, nkaba numva naburira abantu baha abamamyi babijyana bakabishyuriraho, umuntu agakemura ikibazo cyiza. Ariko hano imbere yawe hari undi muntu ushaka kugira icyo avuga kuri icyo kibazo. Ndumva mfite icyo ndi kubivugaho nanjye ku kijyanye n'abamamyi. Ngira ngo nk'uko umuyobozi wacu w'umurenge abivuze, abamamyi muri icyo gihe iyo koperative yari imaze gucika intege, ibigori babiguraga ku note y'100. Ariko hamwe n'abayobozi bacu kutugendera, ni ukuvuga ngo uwo mushinga wa East African Change waje kugira ngo wunganire abahinzi, noneho bya bigori wa musaruro wacu twejeje bawufate bawubike, hanyuma ibiciro nibizamuka hirya no hino tubashe kugurisha. Ariko haza kuvuka ikibazo cy'uko abaturage bafite ikibazo cy'uko mu buhinzi baba barashoyemo ibintu byinshi, noneho baza gusaba abaturage basaba ko bagomba kubona umuntu ubishyura kashi cyangwa iryo soko rikabishyura kashi. Haza rero exchange, baza kuvugana n'umushinga wundi witwa Head Food, bakora gahunda yo kwishyura abaturage kashi, bakabishyuriraho ujyanye bya bigori. Ni muri urwo rwego ubu urajyana ibigori byawe, icyo basaba ni ukubitunganya neza, noneho bya bigori wabijyana babishyira mu byiciro. Ni ukuvuga ko uriya mugabo noneho atari afite ayo makuru? Nta makuru yari afite. Ibyo byatangiye ryari? Ibyo byatangiye, ni ukuvuga ngo ino season bimaze hashize nk'icyumweru bari kwakira ibyo bigori. Noneho ni ukuvuga ngo grade ya mbere bayishyura ku mafaranga 160, hanyuma grade ya kabiri bakayishyura ku mafaranga 150, iya gatatu bayishyura ku 140. Ayo makuru mwarimu yafite abandi baturage? Ntihagire umumamyi wongera kubinjiriramo, isoko rirahari hariya. Hano harimo ubanza ayo makuru ari mashya na benshi. Ndumva ayo makuru ni mashyashya. Nitwa Musha Thomas. Numva ibyo bintu batubwira gutyo akenshi ntabwo abaturage bakunda kubyumva neza cyane cyangwa se tubisobanukirwe neza. Dore impamvu bimeze bityo: ibyo bintu biza nyuma abaturage barangije kugira ibibazo by'inzara, ubukene. Urabona umuntu arangije gusarura ahura n'ibibazo byo kubona amafaranga yo gusarura, agahura n'ibibazo byo kujya kubona amafaranga yo guhingisha. Nimba ibyo bintu bije bitinze rero ni ikibazo. Ariko nanone turebe abayobozi bacu ikintu barakwiye badufashamo bakatutunganyiriza. Kugeza ubu ntabwo waba ufite toni y'ibigori. Utari mu matsinda ngo ubanze kubizerengukana ukajya kugurisha, ni ukubanza kujya mu matsinda ukagira ute, ariko ntabwo tuba tuzi ko n'umunsi wa none barimo kwishyura amafaranga. Ariko ikibazo ni uko umuntu aba afite ibiro 500, 600 ngo abijyane bamugurire, ariko uyu niwe ubibwiye, sinari mbizi. Urakoze cyane. None reka twumve aya makuru, gitifu. Aya makuru, uyu mugabo aravuga yuko hari amakuru y'uburyo bushya bwo kugura imyaka y'abaturage. Abaturage hano bamwe bakavuga yuko ayo makuru batari bayazi. Gitifu, gira icyo udusobanurira tumenye iryo soko rishya, ese bimeze bite? Ni ukuvuga ngo kuva basarura, kuva hatangirwa gusarura, hasaruwe ibigori. Abaturage, koperative nababwiye ko iri kuva muri Duhuze Amaboko ijya muri koperative yitwa Koyika icuruza umuceri, izahinga umuceri. Muri uru rwego rero habayemo intege nke zo guhuza abo baturage. Naho ubundi ubu uyu munsi umuturage wese ahangaha utuye muri Gasarabwayi n'ahandi n'abamwiri ruguru barabizi, ariko ni nk'uko yarabivuze, bimaze icyumweru n'igice umusaruro urakirwa kuri ayo mafaranga. Ntabwo bisaba ngo ni koperative, ntabwo bisaba ngo ninde, barabitwara bakabyakira. Ariko abaturage bari kuvuga yuko icyo kintu batagisobanukiwe. Ubwo wenda se gutanga aya makuru, kuyageza ku baturage, kubatumaho, ntibishobora kuba bitaragenze neza ku buryo kugeza ubu ngubu badashobora kuba bazi ko icyo kintu kiri gukorwa, bakaba bakivuga yuko Impamvu yabyo, ugura umusaruro nawe yabanje kuza kugera hano. Ntabwo ari umuntu twateguranyije mbere ngo atubwiye ngo nzagura umusaruro. Nawe nk'uko n'abandi baje, si we wenyine waje kugura umusaruro, n'abandi baraje baragenda. Urumva rero yaje agera hano akora igerageza kugura umusaruro, ubu birakunze, mu cyumweru n'igice ubu bari kugura umusaruro. Ikiriho rero uyu munsi, hariho gahunda yo gukangurira abaturage kuza kuzana umusaruro hariya. Naho n'ubundi abarandi baraje bakora igerageza, babaza umusaruro uhari, bareba ubuso bwahinzwe, basubirayo. Barebye n'ibiciro bisabwa n'urugendo ruri hano, basubirayo. Uyu rero ubwo tubonye aguze umusaruro, ntekereza ko amaze icyumweru n'igice kwakira ibikoresho bye n'ibindi, ariko aguze inshuro nk'eshatu. Ejo byaye inshuro ya gatatu ari kugura. Niyo mpamvu rero abaturage bose bamenye yuko hano hari umusaruro, ko hari isoko ry'ibigori. Muri izo nshuro eshatu aguze rero, uyu munsi ntekereza ko ari n'umwanya noneho kugira ngo baze kubyumva. Ikindi kiriho, impamvu ntabwo agura umunsi ku munsi. Abantu bazana imbuto, akareba ko yujuje ubuziranenge, akareba ko yumye neza, bagasubira bakajya gutunganya umusaruro. Niyo mpamvu rero babona yuko bisa nk'ibitinda. Ntabwo agura ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane. Aragura akongera agatanga gahunda, akagura akongera agatanga gahunda, ariko ni ubukangurambaga bugikomeza. None uwo mukiriya w'umusaruro, uwo muguzi w'umusaruro mushya, azasubiza cya kibazo abaturage bakomeje kuvuga yuko ngo batabona cash, bigatuma bajya kureba abamana? Uko abari kugura ni uburyo bubiri. Ushaka cash arahita ayimuha, ariko nk'uko nababwiye, ni kampani yitwa East Africa Exchange, yo ibiciro byayo bihinduka umunsi ku munsi. Iyo wemeye yuko umusaruro ushyira hariya tone 2, bakaguha ka risiti k'umusaruro wawe, urataha ukazategereza ko ibiciro byabo bihindagurika ku masoko bafite mu bihugu bitandukanye. Icyo gihe rero iyo uje uyu munsi mu kwezi kwa gatatu, ushobora kuza ibigori bigura 160 nk'uko bari kuyatanga, bari guhita bayaguha cash. Noneho iyo uvuze ngo ndabiretse mbasigiye tone 3, baguha risiti. Mu kwa gatandatu ushobora kuza ukareba ngo ikigori gihagaze kuri angahe. Baranabiberetse, babashije kuhagera kuri internet, ibiciro urabireba ukabikurikira, wabona byazamutse ugahita uza ukabishyuza cash, kuko nabo bahuza abacuruzi n'abaguzi. Nuko gahunda imeze. Ni umwanya muto wari uciyeho, ariko ubwo babyumve yuko umusaruro bawutwara hariya. Abantu bavuga ko kugeza ubu ngubu igiciro cy'ibigori kikiri hasi cyane, nubwo abayobozi ngo bavuga gutyo. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Gahaye Alphonse. Ndumva nagerageje guhagarara ihuriro ry'amakoperative y'abahinzi mu karere ka Kayonza ryitwa Kamegaku, Kayonza Maize Growers Union Cooperative. Mu by'ukuri rero, iyo ukoze ku muhinzi, nuko bavuga igiciro cy'amafaranga 160, twasaba kugira ngo dukore ubuvugizi. Amafaranga nayo ni ukwica umuturage, kuko ikiro cy'umuhinzi mu karere ka Kayonza, ku muhinzi ikiro cy'ibigori kera gihagaze amafaranga 165. Iyo ukoze, iyo ugiye kuri hegitari ukabara ifumbire ko yagiyeho, ukabara ko kuri hegitari umuhinzi umunsi wa none umuhinzi ni amafaranga 1000, ukakugera byose ukabiteranya byose, waza kurangiza ukaza kugabanya umusaruro wabonye kuri hegitari. Icyo gihe ubara ku musaruro wa hegitari, nibuza kuri hegitari ukuyeho tone 4 kuri hegitari. Ubwo ni wejeje neza cyane? Wejeje neza ku buryo bugaragara. Ni ukuvuga bishoboka ko ushobora no kweza munsi ya hasi toni. Yaho birashoboka rwose iyo nta mafumbire wakoresheje. Icyo gihe iyo ukoze imibare ukagabanya, usanga nibura ikiro cy'ibigori gihagaze amafaranga 165. Ku muhinzi? Ku muhinzi. Ubwo tugeze aha Rwamagana ho bigera mu 160, hano bagera mu 170 bitewe n'uko umuhinzi aba ahagaze mu gice cy'aho hantu. Ubwo icyo nicyo giciro kiri hasi, 165 ku muhinzi. Ndavuga mu karere kacu ka Kayonza ko ibyo ni ibintu twakoze, n'ubu nabitanze raporo muri Minagri, nk'uko bidusanga nk'abantu bahagarariye ihuriro ry'amakoperative mu turere. Icyo gihe rero uvuga ngo 163, turashaka kugira ngo ukorwe ubuvugizi, umuhinzi ave ku mafaranga 160 ku kiro cy'ibigori, kuko usanga umuturage ari mu gukorera ubusa, nta nyungu afitemo. Nibyo nshaka kugira ngo usobanureho, nubwo bimeze bityo ariko abaturage baracyavunika. Reka tugaruke kuri gitifu w'umurenge cyangwa na agronome ushobora kugira icyo atubwira kuri ufite igisubizo, kubera yuko urumva kuzana uwo muguzi w'umusaruro w'ibigori, numva ko byanga bikunda haba harabayeho kuganira nawe, mukamwereka uko ubuhinzi bukorwa, akaba yanabara ikigenda ku kiro kimwe akabona kugura. Gute abahinzi bavuga yuko ikiro, urebye amafaranga ikiro kigurwaho, ari uguhendwa? Ibyo navugaga by'isoko ryabonetse ni isoko riri kwakira umusaruro uyu munsi, ariko ntabwo navuze ko ari ryo soko, cyangwa se nk'uko n'abahinzi babivuga natwe tubyemera, ntabwo icyo giciro twifuza, kuko umwaka ushize ibigori byaguraga 240 no kuzamuka hejuru. Bigaragara rero ko uwo dufite ni umukiriya wakira umusaruro ku buryo utapfa ubusa uyu munsi, ariko si umukiriya ufite igiciro cyishimiwe hejuru. Ku isoko rero ku rwego rw'umurenge nk'hano turi. Wenda utaragera ku rwego rw'umurenge, muri gukora iki kugira ngo haboneke umuguzi ugura? Nibyo nari kuvuga, nibyo nari ngiye kuvuga. Nari mvuze ngo ku rwego rw'umurenge, urebye toni zisarurwa hano mu murenge kuri hegitari duhinga zigera ku 1400, ukubye na za toni 4, urumva umusaruro uko ungana. Ntabwo ari isoko rero ryashakirwa ku rwego rw'umurenge hano, kuko n'uwayibasha kuwugura, ari koperative yawuguraga duhuza amaboko, ari n'abandi, ntabwo bashobora kugurira abaturage barenze batanu begeranyije umusaruro wabo. Bisaba rero isoko ryagutse rigari. Nta nubwo ari isoko nk'uko bajya bavuga ngo gufata inguzanyo kuri SACCO, ntabwo wafata inguzanyo ngo bagure umusaruro wose uri aha ngaha. Umusaruro mwinshi ukeneye isoko rijya kure. Twebwe icyo turi gukora ni uko koperative zitandukanye ziwegeranya zikawubika neza, tugatanga raporo y'umusaruro dufite toni, hanyuma akarere n'abandi bakaduha abaguzi banini. Nubwo na Minagri ibifite iyo misaruro, ibifite ibyo bipimo kuva duhinga. Isoko rero riri gushakirwa ku rwego rw'igihugu n'urwego rw'intara. Isoko ry'ibigori biri hano bihingwa kuri hegitari zirenga 1400 muri iki gishanga, ntabwo ari isoko twashakira hano muri Mwiri ngo ribe ryabasha guhaza. Naho ubuvugizi bw'igiciro rwose byadushimisha binarenzeho, ni nabyo bariya batubwiraga, batwereka ibiciro hirya no hino mu bihugu duturanye, bakagaragaza ibiciro uko bingana. Nabo bibaye byiza. Mbere y'uko gitifu yicara hano, hari umuntu ushaka kugira icyo avuga by'umwihariko ku cy'igiciro. Murakoze. Nitwa Semera Jean Claude, ndi mu murenge wa Mwiri, mu kagari ka Nyamugari, mu mudugudu wa Kabeza. Njye navuga ko nyirabayazana w'iki kintu cyo kugira ngo n'ibiciro bigabanyuke cyangwa bijye hasi cyane byatewe n'impungenge twebwe abantu bakoreraga muri koperative duhuza amaboko yakoreraga muri aka kagari, ukuntu yaje kuhirikwa cyangwa ikavaho mu bintu twebwe tutazi. Iyi koperative yaguraga ibigori, ikigura ibigori ikagurira abaturage, nta giciro cyigeze kigera ku mafaranga 160 n'umunsi n'umwe. Byajyaga hejuru muri 200, ndetse byagera muri 200 abanyamuryango ugasanga tubaha iyo giciro ni igiciro gikeya cyane. Ariko kuki uri kuvuga ko koperative yahiritswe? Twebwe twibaza ukuntu yahiritswe cyangwa tukibaza ukuntu yavuyeho. Twajya ko twumva haje ikibazo cyo kuvuga ngo koperative haje yavuyeho, hasimbuwe Ni nde wababwiye ko yavuyeho? Bahamagaje abayobozi bacu, nibo baduhamagaje batubwira ko ngo koperative ngo y'ibigori ngo yavuyeho. Abayobozi ba koperative? Ba koperative, cyane cyane nk'abagenzuzi bayo, harimo uwitwa Kalisa, harimo uwitwa Rugumaho, nibo dushaka kugira ngo bagasobanura icyo kibazo. Bari ngo koperative ngo y'ibigori ngo yavuyeho, urasimbuwe ngo ni umuceri. Iyo nuza muri uko stock iri hariya yubatswe ngo yo guhunika ngo umuceri. Twebwe tuzi ko ngo bigiye gusimburwa n'umuceri, tugatangira tugahinga umuceri, hanyuma uwo muceri ukayihunika muri ziriya nzu. None igikorwa cy'ibigori cyarakomeje, none ibigori bihunikwa muri iriya nzu. Iyo nzu itangiye kujyamo ibigori, nibwo igiciro cyatangiye no kumanuka. N'icyo gihe ndetse n'abamamyi, nta nubwo abamamyi bakamamye ibyo bigori ngo babigere uko bishakiye, aho koperative ari bihagarariye n'umunyamuryango wese cyangwa umuturage wari utuye hano wese yibaga ikigori kikamugira akamaro. Ariko Ibi bikorwa byose mu ariko Rwanda. Gitifu yigeze kutubwira yuko impamvu ari uko hashakwaga uburyo hahinga umuceri, kuko byagaragaraga yuko ari wo utanga inyungu nyinshi ku muhinzi usanzwe. Nibyo twahingaga byagiraga inyungu, twahingaga ibigori, twaba twahinga soya, byose bikaduha umusaruro. Ibi bikorwa byose ni ibigori na soya byose twagezeho. Ariko wenda ni wowe wenyine ubitekereza gutyo, mwese niko mubitekereza? Bose njyewe. Nitwa Joseph Hashakimana, ni umwe mu banyamuryango b'iyo koperative Duhuza Amaboko. Nk'uko bisanzwe, Leta y'Ubumwe itwigira ibiduteza imbere. Iki gishanga kuva Kageyo kugera Rwinkwavu ndetse no gukomeza ruguru ugana za Rugazi, hakoreragamo amakoperative atandukanye. Ayo makoperative rero, kugira ngo icyo gishanga gihuzwe, kibyazwe umusaruro, byari ngombwa ko ayo makoperative agomba kwihuza yose agakora koperative imwe, ariyo yitwa KOICA. Noneho ayo makoperative yose yari mu murenge wa Rwinkwavu n'ayari mu murenge wa Mwiri, harimo Duhuza Amaboko n'indi yakoreraga Kageyo, hari n'indi yakoreraga hano Matinza. Izo zose zarihuje, arizo zakoze koperative ya KOICA, kugira ngo bahurire hamwe ku gihingwa cy'umuceri. Ntabwo rero izo koperative zose zari kuza ngo zize muri iyi Duhuze Amaboko, ahubwo Duhuze Amaboko ifatanyije n'ayo makoperative, twaricaye dukora koperative imwe, tunayitorera ubuyobozi, hanyuma kugira ngo tugire umurongo ngenderwaho umwe. Ni ukuvuga ngo ntabwo wemeranywa n'ibyo yavugaga byo? Uyu nguyu aracyafite amakuru ya mbere, ashobora kuba ataramenya amakuru y'iyo koperative, dore ko ari nayo iri kudufasha kugira ngo uwo musaruro tuwugeze muri iri hunikiro ryo hepfo. Murakoze. Hano hari n'abandi banyamuryango. Murakoze. Byukusenge Jean Pierre, nkaba ndi mu mudugudu wa Kabeza, nkaba ndi n'umuyobozi wawo. Ongerejwe ariko. Ariko cyane cyane ku cyo mugenzi wanjye yavugaga, uyu nguyu, ntabwo twigeze twemeranwa, bitewe n'uko twebwe twabaga muri koperative Duhuza Amaboko, nyuma Leta itwigira umushinga, isanga guhinga ibigori atari byo byunguka cyane, ahubwo batwereka ko guhinga umuceri aribwo tugomba kubona inyungu nyinshi ndetse bikatugira umumaro. Ibyo turabyemera. Rero habaho koperative ihuje imirenge ibiri, Mwiri na Rwinkwavu. Iyo koperative rero irahari rwose, twiteguye guhinga umuceri. Ibigori nubwo twabihinze bwa nyuma, tugiye kwinjira mu gihingwa cy'umuceri, kandi twizeye ko kizatugira umumaro kurusha uko twabonaga ibigori. Ntabwo mpamya ko Leta yacu yatwigira ibintu bibi, ntabwo bishoboka. Urakoze cyane, ndumva rwose. Aha hari undi, ngira ngo twamusorezaho ahari. Murakoze. Nitwa Ntawurutawa Felicien. Ngewe kuri ibyo byose bakomeje kuvuga, ko ndi umuturage w'inangaha muri uyu mudugudu wa Gasarabwayi, akagari ka Nyamugari, nanjye ndi muri iyo koperative. Ngewe ikintu nshatse kuvugaho gitoya, kiriya gishanga nyine twatangiye tugihinga ibigori koko, bikagurwa imbuto zose, imishinga yazaga inaha yose twari twarayihingiraga. Ariko ikintu muri iyi minsi cyaje kudutera impungenge ni iki ngiki bakomeje kugenda bakirenga, ariko njye cyakomeze kumba ku mutima. Twari dufite amasambu hano, igishanga kiri hepfo, tukaba twari dufiteho amasambu, twahatuye muri za 75, ariho dukorera, ariho duhinga, ariho abana bacu tubaha imigabane, ndetse unarebye harimo n'ibiti by'inganzamarumbo. Noneho uyu muceri bavuze ko tugiye kuhahinga umuceri, imiserege inyura mu masambu yacu. Inyuzemo, baravuga bati: "Ni amahirwe kubona imiserege inyuze mu masambu yanyu, nta kibazo, amasambu yanyu muzayabona." Noneho bigeze hagati badushyira mu matsinda. Badusize mu matsinda, baravuga bati: "Numba ufite umwana ufite imyaka 18, akaba afite identité, nawe azafatamo bloc, n'umugore wanjye atayifatemo." Ubu abana bacu, nkanjye abana banjye nibo narabahaye imigabane n'ibyangombwa bari bafite, ariko byagiye munsi y'umuserege. Guhera ejo, impamvu byanteye agahinda bigatuma mvuga, ejo ngo hakozwe inama hariya kuri iyo koperative iyo igiye guhinga umuceri. Bavuga ko nta mwana nangwa umugore ugomba gufatamo sous-bloc, ahubwo ngo umuryango umwe mu rugo ari ugomba gufata mu sous-bloc. Umuceri twarawishimiye pe, barawuzanye, dutangira kuvuga yuko umuceri udukwiye ku bigori. Ariko tugiye twumva amakuru yo hirya no hino, twumva abantu bahinga umuceri koko barakize pe, natwe turavuga tuti nibyo. Urakoze cyane muzehe, urakoze, ikibazo cyawe cyumvikanye. Reka noneho twumve agronome w'umurenge icyo avuga kuri iki kibazo, guhindura bava ku guhinga ibigori kujya mu guhinga umuceri bimeze gute? Udusobanurire uko ibyo bintu bimeze, unagerageze gusubiza izi mpungenge n'ibibazo abaturage barimo kugira. Murakoze. Ngira ngo nitwa Rutaremara Pimake. Byinshi bagiye babivuga, ari abanyamuryango, ari n'umunyamabanga nshingwabikorwa rw'umurenge. Niko bimeze koko, hari igishanga kirimo guhingwamo hano, hagiye gihingwamo ibigori, soya. Ariko uko bagendaga beza, uko barabyishimiraga, nk'uko ibihe bigenda bisimburanwa ku bihe by'ikirere, usanga ko gahunda hagiyemo gahunda y'umuceri ko ushobora kubona umusaruro mwinshi. Byavuzwe nk'uko twabibabwiye, igishanga kizajya gikoreshwa buri gihe bitewe n'ukuntu kirimo gutunganywa. Muri kino gihe kirimo kiratunganywa ku buryo bazajya bahinga umuceri, kandi koko ukabagira akamaro, ku buryo n'ubu ngubu nubwo tutarawinjiramo neza, hari abaturage batangiye gusa nk'abawihingira kandi tutarinjiramo neza, ku buryo babona ko bifite inyungu nyinshi. Nibyo rero, tugiye kwinjira mu gihingwa cy'umuceri, ariko tuba tukirimo, kiracyarimo gutunganywa, ku buryo n'iyi season kugira ngo tuzongera tugahingamo, tukabona kujya barangije gutunganya, kuzajya gutanga, kujya mu mirima y'umuceri. Ariko nka agronome nkawe, dusobanurire ni izihe nyungu ugereranyije guhinga ibigori no guhinga umuceri, ni izihe nyungu zirushijeho umuhinzi ashobora kwitega ku buryo muvuga muti reka guhinga ibigori, guhinga umuceri? Inyungu ya mbere yumvikana ni uko bitewe n'ikirere hari igihe ibigori bitera neza, ibyo bikagaragara mu musaruro ugaragara uboneka. Ariko nanone wagereranya n'umuceri, bikaguha yuko umuceri, kubera ukuntu igishanga kiba cyaratunganyijwe n'amazi ahari ahagije, ugasanga bashobora guhinga inshuro zirenga eshatu mu gishanga, kandi nta risque yo kuvuga ngo izuba ryakongera kugaruka. Hanyuma noneho umuntu akibaza hagati aho ngaho, baba barya iki? Urabona ibigori byera vuba ugereranyije n'umuceri, ndakeka. Ino ibyo barya hano hari igishanga kuko nicyo barimo, ariko hari n'imirima, nubwo bakorera mu gishanga, hari n'imirima iri ku nkuka, abahinzi bafatanya bagakoresha yabo ku giti cyabo. Kandi byumvikana ko nta no guhagarara bishobora kuzatera ikibazo, kubera ko nubwo igishanga kirimo gutunganywa, kiratunganywa banahinga, bituma ko nta kibazo cy'inzara gishobora kuzabaho mu bahinzi. Ariko hari n'ikibazo uyu musaza mu kanya avuze, ikibazo abantu bari barahaye abana babo umurage mu gishanga, ngo kuva ejo babwiwe yuko batagomba gukoresha aho hantu. Kimeze gute se? Murakizi cyangwa ni gishya? Ba nyir'amasambu bose ko bakoreramo bose, iki ni ikibazo kizwi. Hari igishanga, ubundi biba bizwi ko ari igishanga kibarirwa mu butaka bwa leta. Nubwo kibarirwa mu butaka bwa leta, ariko gikoreshwa n'abaturage mu buryo buri organisé, ku buryo nta kajagari kaba karimo, bitewe n'ukuntu nabo batangiye kubikora bari mu makoperative, baragikoresha. Noneho mu gutunganya igishanga n'umuceri, birumvikana hari aho bifata kubera amakanari y'amazi banyuramo kugira ngo birinde ya risque yo kubura amazi. Hari rero aho bifata mu masambu y'inkuka, ariko mu masambu y'inkuka nubwo biyafatamo, ntabwo byirukana wa muturage, ntabwo byirukana umuhinzi uhafite isambu cyangwa se abafite inzuri ko bava aho ngaho. Nabo ni inyungu baba bagizemo kugira ngo ahantu hatunganywe, kandi nabo bakorerwemo, nabo bakazahingamo umuceri. None uyu musaza uvuga yuko hari gahunda rero iriho, kugira ngo inama zigenda ziba z'umurenge nawe rwose kunyunganira. Ariko nagira ngo gitifu wenda sinzi niba ikibazo mwacyumvise. Uyu musaza aravuga ko ahantu ni ku nkuka, nk'uko babivugaga, hari ahantu bashobora kuba barafashe ku butaka bwe kandi hari icyo mwari mwamusezeranije, kandi ntabwo ari we wenyine. Ntabwo ari we wenyine, ni benshi. Ni ukuvuga ngo hari n'ubutaka bwari imusozi na ba nyirabwo bafite ibyangombwa, hanyuma umuferege w'igishanga wafashe kubera ibipimo by'amazi aho agarukira, iyo mirima ijya mu gishanga. Ubu rero ibiganiro biri gukorwa, kuko si hano honyine, hari no mu gice cya Murundi, nubwo ntarahagera ariko biganirwaho kimwe, ari gutunganywa naho igishanga nk'uko nguko. Hari n'ibyagiye bikorwa muri za Nyagatare n'ahandi. Impamvu rero abaturage basobanuriwe cyangwa se bumva yuko imirima yabo yaba igiye ku gishanga, ubutaka buhingwaho umuceri n'imitunganyirize yabwo n'ibindi n'imirima ibamo bisaba imbaraga zihambaye cyangwa se imbaraga nyinshi. Ubwo rero ku muturage ufite ubutaka n'icyangombwa cye bwagiye mu gishanga, ihame ririho uyu munsi ni ingurane. Mu biganiro biherutse byavugwa, hanyuma rero nibaguha ingurane rero, Izo ngurane zizatangwa nande? Zizatangwa gute? Zitangwa n'umushinga, ariko ibiganiro hagati ya RSSB, Minagri, ibiro by'ubutaka mu karere, kugira ngo babarwe, babare, hanyuma habeho gutanga ingurane. Nuhabwa ingurane rero n'ubutaka bwawe bugiye mu gishanga, ubu gishanga ukazajya gufata nk'umunyekoperative usanzwe. Ariko se ubu ngubu se bemerewe kubukoreraho? N'ubu bari gukora, ahubwo sinzi niba hari ubutabukoresha yaba ari kwica gahunda. Ni ukuvuga ngo izo ngurane noneho bazazibona ryari? Igishanga nikimara gutegurwa, bamaze gucamo n'imiferege, noneho ibikorwa bye byari birimo, kuko uyu munsi bari kuhahinga ibigori, ibikorwa by'uyu munsi byahagaritswe, kuvuga ngo muhagarare, ntabwo muhinga ibigori, umuceri uratangiye kuko ntibirarangira. Icyo gihe nibwo azahita ahabwa ingurane. Giti, bivuze ko aya makuru umusaza yari afite yuko ngo waba yari afite umurima ku nkuka ashobora kuba yafatana ni sous-bloc, sinzi ukuntu bivuga. Ni akabloc. Yafata akabloc, none ku munsi w'ejo hakaba haraje amakuru abivuguruza. Ibyo bintu ntabwo byaba byaturutse mu buyobozi n'amakuru, cyangwa abaturage barafite nabi? Oya, ni ukuvuga ngo amakuru ntarabageraho abaturage. Iyo ni inama duherutsemo, ubuyobozi bw'akarere, intara, ibiro by'ubutaka, ndetse inama yari irimo na minisitiri uhagarariye akarere ka Kayonza. Ikiriho nari mvuze ni uko havuzwe ko umuntu ufite icyangombwa cy'ubutaka hakajyamo ibindi bikorwa ahabwa ingurane, atari hano gusa ariko n'ahandi. Ingurane zatangwa, wavuze ko izatangwa n'umushinga. Sinzi niba ingurane ari ubutaka cyangwa se ari amafaranga umushinga uzabaha, kuko niba iyo nama mwari mwaragize ku rwego rw'akarere n'intara, mwari mwaremeje ko muzakompansinga abaturage, none hakaba haremejwe ko hazaba ingurane itangwa n'umushinga. Umushinga uzabaha ingurane hehe? Ni ubutaka izabagurira cyangwa izabaha amafaranga? Byose byashoboka, byose nta cyemezo. Ihame ririho ni ingurane. Nibamara kubara niho hazabaho ingurane izaba iyo ariyo, kuko wenda nkomeje kubivugaho, hari n'abaturage bazemera gufata igice runaka cy'igishanga cyatunganijwe, nabyo bikarwa mu gaciro kakozwe hariya, akajya mu gishanga anahabwa amafaranga, bwa butaka bwe bugatunganywa. Ariko nanone ntabwo ashobora gufata ubutaka bungana n'ubwo yari afitemo bwagiye mu gishanga. Hari icyiciro gusa bavuze bitaranozwa neza, icyiciro cy'abashoramari bazajya mu gishanga cy'umuceri. Yaba afitemo hegitari imwe igatunganywa ikitwa hegitari y'umuceri, akinjira mu gishanga atari koperative, akinjira nk'umushoramari ugiye gukorera muri bwa butaka. Icyo cyavuzweho nabwo ni ubundi buryo bwa gatatu. Gusa ikiriho cyo kumara impungenge abaturage no kugira ngo wenda badatangira kujya gutekereza ibindi batahawe amakuru neza nyirizina, ni uko hariho ihame ry'ingurane yemewe y'umuntu ufite icyangombwa ariko cy'ubutaka cye akibitse, ubutaka bwe bukagenda, azahabwa ingurane. Ibindi bazabisobanurirwa uko umushinga dukorana nabo, kuko nabo bakorera mu gishanga. Arakoze cyane umuyobozi w'umurenge wa Mwiri. Hanyuma rero tukaba tukiri mu kiganiro, ikiganiro gihuza abaturage n'abayobozi. Ni ikiganiro cy'umuryango w'abanyamakuru bakora itangazamakuru rigamije amahoro. Twavuze cyane kuri iki kibazo rwose cy'ubuhinzi bw'ibigori, ubuhinzi mu gishanga. Twavuze uburyo hari guhinduka, abahinzi muva ku guhinga ibigori mugana ku guhinga umuceri, ariko umuntu akibaza ese. Uwo muceri muhinga, ibyo bigori mwahinze inaha, numva ko muhinga soya, muhinga imyumbati, ibyo bihingwa byose muhinga n'inyamaswa mbona hano hakurya, hari ishyamba ry'Akagera, si pariki y'Akagera ra? Hano hakurya. Ese ibyo bihingwa byose muhinga bigira umutekano? Ntabwo bijya bigira ikibazo cy'uko inyamaswa ziva hakurya hariya zaza zikangiza Izajyaga ibihingwa zibonera byanyu? Cyarakemutse ikibazo cy'inyamaswa zajyaga zibonera kera. Nitwa Ntawuruta Felicien. Mu by'ukuri, kuri icyo kibazo cy'inyamaswa muvuze, nubwo ntuye aha ngaha, ariko amakuru twagendaga tuyamenya, leta yatwitayeho, kandi nk'uko n'ubundi iba ishaka kudukorera ibyiza, inyamaswa yarazizitiye, ndetse n'abo zagiye zangiriza benshi muri iyi minsi bajyaga ku murenge gufata amafaranga yabo y'indishyi. Nkumva rero kereka hari numva hari imvubu yaba yarasigaye, simbizi, nta nyamaswa tucyumva cyane, kereka izo ngurube zigenda zihisha n'intuza, ariko nta nyamaswa zidufite hano muri iyi Hari ingurube zijya ziza se? Ndumva uvuze ngo kereka izo ngurube ziri. Hari ingurube ntabwo wayizitirira. Ingurube si iyo mu rugo? Oya, ingurube yo mu kinani. Imeze gute se? Imeze nk'iyo mu rugo, ni ingurube nyine. Ariko Iva mu ishyamba ikaza ikabona kuki se? Ibigori irabirya, ingurube yabageze mu bigori se. None se kuki iyo urwo ruzitiro kandi rucaho bigenda bite? Oya, ingurube ni none nk'injangwe, kubona ija mu nzu, imbwa buriya yajya mu nzu. Gusa ntabwo inyamaswa nge uko mbona inaha ntabwo zikikonera cyane. Murakoze. Nitwa Uzakizwa n'Imana Innocent, ntuye muri uyu murenge wa Mwiri. Koko ibikoko byinshi barabizitiye, ariko bimwe birarenga bikatwonera, kugeza na n'ubu hari igikoko cyatumariye amatungo. Icyo gikoko ntituramenya icyo ari cyo, ariko ngo bacyita icyoha. Ibyo byose rero biri kuva aho ngaho inyuma mu mashyamba. Ubwo umuntu arasiga nk'ingurube hanze, yagaruka mu gitondo agasanga cyayitwaye. Kivuye mu ishyamba. None se ariko iyo kikwangirije nka gutya murishyurwa, urabivuga? N'ubu ngubu icyo gikoko cyateye, ubu ngubu leta nta kintu yari yabivugaho. Mwabigejeje se mwebwe? Nko mu nama duherutse gukora na gitifu w'akagari mu mudugudu wa Ruhoroba, icyo kibazo twakimugejejeho, atubwira ko bazakigaho. Ariko muri rusange, nubwo wenda icyo ari ikibazo cy'igikoko gishya kiva mu ishyamba kikaza, ariko muri rusange uwangirijwe umusaruro we arishyurwa nta kibazo iyo yagize aho abigeze, sibyo ra? Teofi, hano hari undi nawe uvuga ko uretse n'icyo ngicyo hari n'izindi nyamaswa ziva mu ishyamba zikaza kona. Amazina nitwa Bonaventure Iyakaremye. Mu bigaragara, inyamaswa zakundaga korera abantu mu buryo buhambaye ni imbogo, rimwe na rimwe zikica abantu. Kuva aho leta y'u Rwanda rero izitiriye pariki, ntabwo imbogo zikunze kuza cyane, ariko bitabujije ko nk'ibitera n'izo ngurube z'ishyamba uriya musaza yavugaga ziraza, ariko iyo ugeze ahantu bigeza urishyurwa nta kibazo. Ndumva ku bantu bonewe bakagera aho babigeza bakabarirwa, barishyuwe, cyangwa se abandi nubwo batari bishyurwa ariko biracyari muri porosesi. Ntekereza ko nta muntu wari watanga ikibazo cye cy'uko yonewe ngo abe yabarirwa ngo abone amafaranga ye. Murakoze. Ya, birumvikana ko noneho habonetse n'umugore uvuga. Ni wa wundi wigeze kutubwira mbere. Ni ukuvuga ngo habaho inama y'umutekano, noneho ya nama y'umutekano tukayiteraniramo, tugatanga amakuru y'ibibera iwacu mu midugudu, kuko buri muntu wese agomba kuba ijisho ry'umuturanyi mu mudugudu atuyemo. Iyo rero tubivuze turabishishikaza, tukabiganiraho nk'uko tuba twateranye, executive wacu n'abandi bayobozi bamwunganiye bakatugira inama. Ni muri ubu buryo tugomba korora amatungo yacu, ariko tukayashakira n'umutekano, tukayubakira. Ukivuga ikintu cyo korora, reka tunyarukire ku korora, kubera yuko utaza kukugarurira ijambo wenda nyuma. Tunyarukire ku kintu cyo korora. Mwavuze ubuhinzi. Ubuhinzi bwa soya, mwavuze ubuhinzi bw'ibigori, ariko se ubworozi muri aka gace kanyu mworora iki? Mujya mworora? Hagize utubwira musonere, reba umuntu duhera aho ngaho. Nitwa Rugumaho Faustin. Yego. Ubworozi hano mu murenge wa Mwiri burahari, borora ihene, inka, intama n'inkoko ndetse n'ingurube. Ayo matungo yose turayafite, kandi ni amatungo amenshi yororerwa mu mafamu, andi yororewe mu ngo z'abantu. Ariko utaragera kure, amata mukama muyagurisha, murinywera? Ese mufite aho mugurisha uwo mukamo wanyu? Umurenge wa Mwiri, Kageyo dufite dayari, ni ukuvuga ko amata tuyajyana Kageyo, andi tukayajyana Rwinkwavu na Nyamira. Mufite dayari irakora, muyishyira umukamo wanyu, dayari ikabagurira ku buryo nta kibazo mufite? Musoni, ndumva hari abantu bajujura bavuga batemeranywa n'icyo cya dayari. Ibyo mwavugaga rero ku mafaranga cyangwa se ukuntu bayabona, hagomba kubaho rwiyemezamirimo, kuko ntabwo umworozi wese yajyana hariya kuri dayari cyangwa ngo mwitoremo mwebwe koperative. Hari rwiyemezamirimo, nk'uko twavugaga uyu muntu waguraga imyaka akavuga ati mufite litiro zingahe? Ariko bwa bworozi bugendana n'ubuhinzi. Ndagira ngo mbibabwire, n'ibyo bigori mwumvaga kugira ngo babihinge nuko goronome wenda yabyibagiwe, bagombye kubishishikariza abantu. Ari nabwo mureba aka Gasarabwayi cyangwa se Nyamugari, muri aka kagari hari senta isirya. Ubundi senta yasaga n'iyi nzu iyi ndeba mu rutoke yose kuva mu 2000, nuko inzu yari ihari yasaga. Urashaka kuvuga ko yasaga gute se? Isenta inzu yari ihari yari iri hiriya, mpara zose zari impara, nta gitwe cyahabaga. Gitwe no kugira ngo abantu babazamure kugira ngo bubake igitwe, babwiyemo nk'abantu nka batatu. Bigaragara yuko hateye imbere. Hateye imbere nawe iyo utarora se nturunguruka, aho utagera ntugerera. Noneho nibyo nshaka kukubwira. Noneho na ya dayari, kugira ngo umukamo uzagwire, kugira ngo umuntu bazamubwire bati hindura byibura ikimasa, kuko hano iburasirazuba inka z'inzungu urareba hari ubushyuhe cyane, iki gice cya pariki, kugira ngo byibura ashyiramo ikimasa cy'isayiwani gipfe, kugira ngo inka iba yakamwa litiro 5 cyangwa 3, nabyo bikaba induru, kugira ngo umuntu azamukure kuri za nka za ba sekuru na ba sekuruza, ya yindi rwesa mu ntambara y'ihembe igenda irihengetse. Ariko hano muri Burufegisi nta gihari, mu icebe niho mvuze, hariya ni kure kagiye aho humva hari dayare. Amata ubwaho kugira ngo azahave azagere Kabarondo, umuntu anyonga kabiri akarwara impyiko n'akagare, ntabwo ari kure. Kandi twebwe hano isoko ni ritoya, ntabwo amata y'Akageyo hano Gasarabwayi bayanywa, no kuzagera Kayonza nabwo wanyonga igare ukarwara impyiko. Haje kubaho abaterankunga bashyirayo dayare, hari indi yabaga Nyamiyaga, noneho bagiye kureba basanga Buhabwa naho isoko dayare yaho yarapfuye, bayimurira i Gahini neza ku murenge. Hari dayare yakira amata, hari n'iyi dayare y'aha ngaha nayo yakira amata. Urumva rero ntabwo ari si ukuvuga ngo wa mworozi uhegereye warayajyana akayahageza, ariko ni hirya, hari hirya cyane za Mucucu n'ahantu harehare kugira ngo azagere Kageyo, naho harimo akarere. Niyo mpamvu rero ureba ayacisha, ariko rero ubundi isoko naryo rije vuba. Ese ubundi dayari bagurisha kuri angahe? Abo bandi bagurisha kuri angahe? Dayare? Igiciro cya dayari kuri litiro ni angahe? Ni iry'itanu, ariko aha hose abanywi bagura kuri 200. Bagura kuri 200? Hose na Kayonza n'aha ngaha hakurya za Rwinkwavu ni 200. None giti niba hari abantu mwarashyizeho dayari, hakaba hari abantu bagurisha amata hirya no hino bakagurisha ku giciro kandi dayari itagurishaho, murumva iyo dayari icyo yubakiwe kizagerwaho? Icyo yubakiwe dayari kizagerwaho. Aha ngaha ni mu kagari ka Nyamugari, urebye wenda nk'uko Ntambara bivuga, urugendo ruhari ntabwo abaturage bose b'umurenge wa Mwiri, nk'uko Mwiri ingana iri ku buso burenga kilometero kare 500, bajyana kuri iriya dayari. Iriya dayari rero y'Akageyo yubatse ahantu hegereye inzuri n'aborozi benshi, ku nka zigera ku 6600, kimwe cya kabiri, 3400 zirenga ziri mu gace ka Kageyo. Abo nibo bari iruhande rwa dayari neza nyirizina. Aha ngaha akagari ka Nyamugari, uretse ifamu nke ziri hano Kigarama nazo bajyana amata hakurya, ariko abandi ni abaturage bakama amata yo mu ngo bajyana ku maresitora n'ahandi, bigaragara ko urugendo ari kure. Dayari rero yakira amata igafatira ku mafaranga 170 kuri rwiyemezamirimo uza kuyatwara i Kigali ku Nyange, ariko umworozi bakamuha 150. Ayo rero ni amafaranga ahoraho ku mworozi, kuko wenda mubivuze ibiciro byo hanze ku masoko yo hanze, wenda nta bizi cyane. Natwe igiciro cya dayari gihoraho umwaka wose, ariko bariya borozi bariya bayatwara ku mpande, nubwo yashobora kuyatwara mu gihe cy'izuba nk'iki tuvuyemo mu kwa mbere, mu mvura yo mu kwa kane ashobora kuzifuza kuyagarura kuri dayari, kuko igiciro ntahari mu maresitora kiba cyaguye. Rero icyo nari mvuze mwari muvuze, icyo mvuga ku byo mwari muvuze ni uko dayari irakora. Cyakora yari imaze igihe yarahagaze, ifite ibibazo bya moteri, imaze nk'ukwezi n'igice ikora, nta gihe kirekire kirashyira rero ku buryo twavuga ngo dayari ngo aborozi ntibarajyayo bose ntibarajyayo, bitewe n'izo mpamvu ebyiri: hari abakure bakinubira urugendo, hari na experience batarabona yuko amata akenerwa mu mpeshyi, mu itumba akongera akaba menshi, rya soko bibandagaho ryo hanze rikabura. Ibyo nabyo Kubera iki bayishyize kure? Kubera yuko urumva nawe Nari mbisobanuyeho mu 6600 birenga mu mibare dufite ihindagurika, 3400 cyane 500 biri iruhande rwa dayari, ibindi 2000 na kimwe cya gatatu byo kiri mu tugari turi hano. Urumva rero yagiye ahari 2/3 by'inka, naho ngaho dayari yagiye. Ariko giti hari ahantu twagiye nko muri Rwimbogo muri Gatsibo, aborozi bose babumbiye muri koperative imwe, ku buryo nta n'uwemerewe kujyana amata ahandi hantu hatari ku ikaragiro biyubakiye. Aho iryo karagiro mufite ubu ngubu cyangwa ikusanyirizo ry'amata, si umushinga waje ariko aborozi batawugizemo uruhare? Oya, ni umushinga aborozi bagizemo uruhare. Ni koperative yitwa Kafako ibumbye aborozi bo mu murenge wa Mwiri bose. Ariko nk'uko nari mbivuze, iyi dayari yubatswe kuva mu 2008 ahari. Kuva 2008 yagiye idindira kugeza uyu munsi 2015 nibwo itangiye gukora muri uku kwezi kwa mbere, kuko ibibazo byo yagiye icamo. Koperative rero yari iriho n'ubworozi bukorwa n'amata aboneka, ariko dayari imara iyo myaka idakora. Uyu munsi rero dayari iri gukora, yiteguye kwakira amata ya Kageyo n'aka kagari ka Nyamugari. Cyakora mu miterere y'umurenge, nk'akagari ka Nyawera gashobora kuyatwara kuri dayari ya Mukarange, kuko niho bugufi yaho batuye i Kayonza. Ariko abandi bose hano muri mobilisation turimo bagomba kuyatwara hariya, kuko nabo bazabibona ibyiza byabyo kandi barabizi n'aborozi. Yarakoze cyane gitifu w'umurenge wa Mwiri. Abaturage mbona hano rwose ndabona muke. Hari ahantu twagiye ahantu hatandukanye tukahasanga abaturage batari ku rwego mbona mwebwe, kuko ndabona mwebwe muri abaturage basobanutse. Ni irihe banga mukoresha? Hari ahandi twagiye tugasanga abantu rwose bafite ikibazo, ugasanga abantu barwaye amavunja. Muri aka gace kanyu nta mavunja ahabara? Hagira utubwira. Arahari? Ntayo? Hariya ruguru nza hari umuntu nabonye rwose mbona agenda yitsinda. Hano hari umudamu, hari abantu twahuye kare, umugabo twahuye tugenda bimugora, maze iminsi yavuga ikibazo cy'amavunja. Nitwa Nataliya Mukankusi, nkaba ari njyewe ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri uyu mudugudu wa Gasarabwayi. Ku bintu rero ubu ngiye kuvuga mvugira nk'abantu b'abadamu bageze ku iterambere. Mutavuga. Aha ngaha rero batavuga ni ba bandi baheze mu bikari batagira Ubwo ni ukuvuga abafite iterambere ni babiri bonyine, kuko nabonye aribo bavuze babiri. Njyewe ikintu nshaka kuvuga, ndashimira leta y'ubumwe yarebeye abadamu bo mu byaro, iramanuka iraza iratwegera nk'umurenge wa Mwiri, iravuga iti mujye ahagaragara mukorane ibiganiro, mwige ku mishinga yabateza imbere. Umuryango wa ER waramanutse uraza uganira n'abadamu bo muri Nyamugari. Ariko urimo uranjyana kure. Mu kanya nahoze nkubwira amanuka hariya ruguru, nabonye umuntu uri kugenda yitsindagira, ubona afite ikibazo. Kandi ubushize hari umuntu twaganiriye arambwira ngo hari abantu uzabona bagaragaraho ibihandure, ngo amavunja arimo aragenda akira. Abo ngabo rero ni babandi. Kandi nabo muri uyu murenge wa Mwira mu tugari twa hano hafi y'umuhanda. Abo ngabo ntabagihari. Ubu twakoze. Uratubeshya. Ntabwo. Ubu twakoze amakarata y'isuku n'isukura. Twigishije abaturage uburyo bwo ayo kumenya makaramu gukora. y'isuku n'isukura, ko hano bambwiye ngo amazi ni ikibazo, ngo se Amazi yarahageze ubu nta Yarahageze? kibazo. Mu tugari twose tw'uyu murenge wa Mwira? Amazi arahari, kereka mu tugari twa ruguru y'inkingi aho amazi ataragera, ariko Nyamugari turayafite. Ndabona rushaka kukunganira hariya ruguru. Ikibazo kigereranye n'amazi rero, mu kagari ka Nyawera, nitwa mu Janvier, nkaba ntuye mu kagari ka Migera. Dufite ikibazo cy'amazi, tuvoma ibihoroba. Kuva navuka ntabwo ndabona mvoma amazi kuri rubine. None se umuntu ufite ikibazo cy'amazi, ubwo se yakoga, urumva ataterwa n'imvunja se? Ndakubwira ngo ikibazo cy'amazi ni ikibazo cy'amazi. Imvunja rero ziterwa n'umwanda, ariko umuntu iyo yavomye kure akavoma bya birohwa, yarangiza akabyoza umwana cyangwa akabyoga, kuko aribyo mazi aba areba, ntabwo ashobora kurwara imvunja. Imvunja ziterwa n'ubwonko bw'umuntu, uburyo bw'imyifatire y'umuntu nibwo butuma umuntu arwara imvunja. Ikibazo cy'amazi cyo giteye gute? Ikibazo cy'amazi. Ikibazo cy'amazi. Ikibazo cy'amazi, Nyawera, akagari ka Nyawera n'akagari ka Migera, nta mazi tugira. Kuva navuka, mfite imyaka 36, ntabwo ndanywa cyangwa ntabwo ndavoma ku mugezi abandi bavoma. Ndabona ariko icyo kibazo rwose ndabona kizaba kutumvikana. Ndabona hano hari umuntu ushaka kubivugaho tugana no ku musozo. Ngira ngo uraza kumuyoboza asoza, ariko reka twumve ubundi buhamya bw'undi muntu. Njyewe nitwa Nzaramba Theogene. Ikibazo cy'amazi njye dufite, ubu tuvoma muri Gasarabwayi kandi dutuye muri Ruhoroba. Imigezi yose. Ubwo no kuvuga ngo mukora nk'urugendo rw'igihe kingana? Dukora ibirometero 4, kandi dufite abavugizi bakabaye batuvugira. Uriya mugabo ibintu avuga mwiri burya ni uratuye ku murenge, twebwe dutuye Ruhoroba, nta mazi tugira, nta nubwo tugira umuriro nk'abandi, kandi abandi barawufite. Abandi nimwihangane, ufite ijambo agumane ijambo. Nimba twebwe tutari Abanyarwanda, nicyo kibazo nibaza. Abanyarwanda bakaba bagarukiye mu kagari ka Gasarabwayi, abandi bagana mu murenge wa Mwiri uruhande rumwe, Ruhoroba ikaba itagira amazi, ikaba itagira n'umuriro, tukaba ari ako gahirahiro twahezemo. Nta terambere rindi twagira tudafite amazi, kandi dufite abakuru b'imidugudu. Dore ngo uriya Gasana Royce ari aha ngaha, na Gitifu arahari, ari uwa mbere twamubajije amazi yanga kuyaduha. Amazi yageze Rwinkwavu, agera Gihinga, agera Kageyo, kandi ari mu mpuguke zije vuba. Twe dutuye twabuze amazi. Reka tubanze, hari umuyobozi w'akagari ushaka umudugudu ushaka kuvuga ku kibazo cy'amazi, hanyuma tugane ku musozo. Murakoze, nitwa Sebudodori François, ni umuyobozi w'umudugudu wa Gitega mu karere ka Nyawera. Mu by'ukuri umuvandimwe aravuze ngo amazi ntayo twe tubona. Amazi naravuze nsanga hari ibigega by'amazi, ariko nta mazi yigeze Nyawera. Rimwe yigeze kuza agera mu isantere yo mu Gitega mu kigega, umusore Protaze aza kuyataha ari minisitiri, ariko agiye hari umusaza ujya ukunda kubiteramo urwenya ngo yazanye n'amazi asubiye yasubirana nawe. Bivuge ngo iyo bashatse amazi araza akagera muri iyo santere, ariko ntaharenga. Ni bande bashaka uri kuvuga iyo urebye niba areba abantu bakora ku mazi ku isoko ya Cyataka muri Gahini, iyo hari ikibazo umuyobozi ari buzi nangaha mu murenge wa Mwira, amazi arazagarukira aho ngaho. Ariko hari nimutaha muhere ku murenge wa Mwira, hari ibigega byubatswe bashaka kuzana amazi, bakora n'umuyoboro bwite wihariye, bavuga ko bano bantu bari bavuye Tanzania bagiye kuza muri rwa rwa Mirageri. Uwo muyoboro barawukoze ujyana n'amafaranga menshi, ariko nta mazi yigeze awuzamo. Wiza kuri iyi sare rero, igeze muri Gasarabwayi amazi urayabona, wagera muri Nyamagana amazi ukayabona, ariko wagera mu kagari ka Migena ka Nyawera amazi ukayabona. Icyo kibazo njyana no mu karere baragifite. Mwumva rero ayo mazi twebwe nk'abantu batuye hariya Nyawera duhamya ko ngira ngo niyo igihe Yezu azazira, ngira ngo nayo mazi azaba atari yaza, kuko buri gihe baravuga ngo amazi araza, ariko amazi ntabwo ntayo mazi dufite. Hanyuma kuri iki kibazo cy'amazi, gitifu w'umurenge, ikibazo numva abaturage bari kuvuga kimeze gute, ingamba mugifitiye n'izindi? Murakoze. Ikibazo cy'amazi Turemeranywa n'abaturage ba Migera na Nyawera, amazi ari nk'uko uwo muyoboro wawuvuze ufite amateka maremare, warakererewe. Ariko nk'uko bisobanurwa, wenda ashobora kugira ibindi bisobanuro technique birenzeho, ni uko ayo mazi ava ku isoko ya Cyatuka. Kubera rero yuko avomerwaho n'iyo nzira yose iza, inzira ikaba ndende n'imbaraga zo ku isoko zikaba ntoya. Uyu munsi rero ikiri gukorwa ku bufatanye bwa EWASA n'akarere, hari kongera gutunganywa imbaraga zo ku isoko no kongera gukora umuyoboro wihariye uza ukagera Migera, aho isoko, aho ivomo rya nyuma riri. Ariko ni ikibazo cy'umuyoboro wagize igihe wizezwa ngo uratashywe, n'abayobozi bakabyizera ko utashywe, ariko ibibazo technique byo ku isoko n'uko umuyoboro wubatse bikagaruka. Kugeza uyu munsi rero ku kagari ka Migera n'Akanyawera nta mazi bafite, bakaba baracyakoresha bwa buvomo bwo mu gishanga hepfo, ya miyoboro ya kera. Akagari rero ka Nyamugari n'aka Kageyo bafite amazi bose. Umugabo uvuze Ruhoroba hano, cyokora byakabaye byiza amazi agera mu rugo rwa buri muntu, ariko uriya mugabo atuye muri kilometero 1 hano tuvuye muri aka gasente hitwa Ruhoroba. Amazi rero Ruhoroba ntabwo agera mu gasente hagati, anyura inyuma yabo, ntabwo ashobora kuzamuka ngo agere mu gasente, ariko anyura kuko ni Migera, ni umuyoboro witwa Migera ya gatatu n'iya mbere, anyura inyuma yaho. Ikiriho ni ukuzakora umuyoboro wihariye ujya muri Ruhoroba kugira amazi agere mu mudugudu hagati, ariko bo si kure yabo. Icya kabiri none cy'amashanyarazi yavuze hariya, amashanyarazi ari muri Migera arahari, si ku ngo zose, Nyawera arahari, si ku ngo zose, Nyamugari arahari kugaruka imidugudu itatu, na Ruhoro bavuga amashanyarazi arahari. Ahubwo wenda ingo atarageraho ni ukunoza imiturire y'imidugudu kugira ngo ingo ziriya zitatanye zegerane, zibe hamwe hari umuriro, kugira ngo network cyangwa se gufatira kuri ya pylône ifatirwaho bikunde. Hari ingo rero n'ubu ngubu n'amashanyarazi ashobora kunyura hafi yazo ntihagere umuriro ku nzu nyirizina, bitewe n'ingo uko zitagiye ku murongo usobanutse. Ariko ibyo turabibasobanurira. Ahatari metero zirenze 200 abaturage barasaba umurongo ukajyanwayo. Ubwo ni uruhare rw'abaturage no kwiyegeranya mu mashyirahamwe no kugira ngo aho hose umuriro ugere kuri buri rugo. Yego, urakoze cyane rero gitifu w'umurenge wa Mwiri mu karere ka Kayonza, hakaba ariho haberaga ikiganiro hagati y'abayobozi n'abaturage, ikiganiro cya Pax Press. Turabashimiye rero mwese mwakurikiye iki kiganiro, tubashimire n'ibitekerezo mwatanze. Dukomeze twifurize mwese mwagikurikiye kugira amahoro y'Imana.